Umpamagariye kunyishyuza. Nta kintu mfite hano ngo nkwereke. Unyishyuza ngo nkubite. Kasongo ye. Kasongo. Kasongo mbona wewe songa libala ubu yeye. Akambuzi, urumva wigeze akambuzi. Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali na ngai. Nzayashaka man, nyabaye. Utu natwo turabona. Ave we. Saniyo n'izi Umva inkweto zanjye. Kuramo nyoko se. Vayo hano wa gicucu. Ibingizi ibinga, vayo hano nkubwire. Ese vayo hano. Akura warasaze sha. Dore uri igicucu nawe bigeze aho ngaho. Ushobora kumbwira ubusamane buriya twahita duserera. Sasa ubundi gahita wanjye geraho. Ubundi uri mu bicu. Uri kubona ndi mu bice? Genda we, uri gukaraga ifiriti. Wewe uri gukaraga Oya, ngenda. Cyangwa ni ubushyimbo? Oya, ndi gukora siporo. Mbese njye uri kubona muri uno muhanda nagiyemo nasaze sha? N'ubundi isura ya ntabwo yakabaye ibereye ni kaburimbo. Umbase. Umbase. Ndagira ngo Yawe mfashe. niyibereye kuko isa nabi. Ariko se wajya umenya ko usa nabi mwana? Ingo. Se ntibakavuga ibigoramye Yego, ngo kazungu n'imihoro we. yigiri. Mbwira nari. Ese usanze ndi igikara? Umva se. Uri inzobe none si ingofero yanjye yo si igituku irasa nawe mbwira. Umva se ikindi. Nshaka kugufasha. Urafasha se cyangwa ni Kwendo wanjye geraho. Wowe urashaka ko ngufasha warangiza ukanatangira untuka. Iki gicucu? Njye niba nkufasha nkusabye ubufasha wikirwa unyita inyegera cyangwa iki. Ngemerera Ngemereza ikigoryi ubufasha mbwira ndi kumva. Okay. Ndagira ngo unize ku mwanya. Nuko Nshaka guhamagara iriya nyana y'imbwa ngo ni Kiramani. Mani, uzi ibiceri ndimo mani? Ni agahiki kose. Wewe ndumva ubwo ngubwo nanaseka bitengeye n'amafaranga ndimo. Itonde. Nakuri manga y'isurumu. Andimo 5000 mani. Ushatse wanayamurekera we nta mafaranga yari. Uzi amafaranga ndimo? Ibyo biceri byose mani. Sika ndimo amafaranga 25,000. Itonde rero ngenda. Namugurije cyagiye mani umumeri we yapfuye agiye kugurisha. Sha, urimo uraninza kandi maze iminsi mbura. Ahubwo gira vuba. Gira vuba mani. Aro. Ndakumva. Kiramani wagikarawe. Ako gakaraga umunwa mu ziko wamusenze uranuka. Wanyarutwe we. Nyarutwe n'isoko manyo. Umva wagicucu. Urumva Ekisi. amafaranga yanjye nyabone nona. Urabyumva? Amafaranga yawe se aho wayanguririje ariho uzaza kuyanyakira? Ngegera, njye nkuhereza amafaranga yawe ntabwo twari turi kumwe. Ariko ntukansakurize wa musenzi, ubundi unegeka kukwishyura. Okay, noneho umva se. Iki Nta se? bindi byinshi sibyo? Iki se? Ntabwo twakwirirwa dusakuza sibyo? Iki se Gusa nyine? nyine hari umuntu wari wantumye ngo tuze guhurira munsi ya cya giti cy'ikirabyo sibyo? Naribe. Okay, utebuka wa mabyibu. Ariko Kabyibuhe nka wa musenzi ntukana. Ziba nyine nakumvise. Umva mani. Ubu uzi ukuntu bigiye kugenda? Uriya muswere none ayo mafaranga njyewe ndimo yarambwiye ngo kugira ngo ayampe ngo bizagorana. Noneho kugira ngo nkwereke ukuntu tugiye kuyamukuraho, tugiye kugenda uramuhamagaye aze muhurire kuri cya giti. Cyane. Noneho tugiye kujyana nitugera nayo aha dusange twese nta duciye uyu munsi. Umva, ni ukumuviraho idimi. Ashaka ibintu ndi bukore noneho bitewe n'ukuntu yari yanandakaje. Oya, utankoraho puratike nayibonye sibyo? Kanze uri buze kwibona nitumugeraho. Tuzamuke tuzamuke mbese cya giti kiri hariya ruguru. Wajya ngo Wewe ubundi usanga mwavuga uri ni kuri iki giti ahubwo nuko mbona iyi ngeto itari yayo. Ongera umpamagare. Akareka nabyo kwiguhamagara igihe nkuko yuko ajya kure. Dore ni hano nta handi namubwira. Rero nyine araje ahubwo ndi kubona ari guhinguka ruguru hirya kubera uzi ukuntu ugiye kugenda kubera ko kuri mupeti nyine arabizi amafaranga arimo ntabwo Ni yapfa menshi kwicara. cyane. Ngiye kuba nitsembye aze ahagusanga noneho wewe kubera wamubwiye ko utari bumwishyuye nujya kumwishyuza ashake kwiruka ashaka kwiruka njyewe noneho ndahita mpagira mpite mupesa noneho ubundi ntabwo Wikirushya ni ugukubita ingegera. Aho ngaho mutegereze nyine ngiye kampegiye. Iriya ngegera. Utebuka umva aho uyu munsi ntabwo ucika. Ibiceri byanjye ntabwo uri buncike wallahi. Ya mwana umva se, uduceri twanjye mwana nari nkeneye. Mpamagariye ko. Amazi nka mwese wumvaga nkuhamagariye abakobwa cyangwa wumvaga nkuhamagariye? Mana, mana, ese ubu Wowe gira vuba se. Umpamagariye kunyishyura? Nta kintu mfite hano ngo nkwereke. Unyishyura ngo nkubite. Kasongo ye. Kasongo. Kasongo mbona wewe songa libala uboye. Akambuzi, urumva wigeze akambuzi? Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali nangaye. Ingegera se y'inyarutwe ubundi se ukizayakura? Kuri nzayashaka. Ngo abantu basigaye bagura tuno tugora. Amasura y'ibikashi. Ese mwe mushaka kungurishiriza Ahubwo se isura? wari waba turajyana n'umutwe? Oya se mani, nzayashaka mani nyabaye. Utu natwo turagura. Ave we. Saniyo n'izi Mani, inkweto zanjye. Urabona ko se Mani, mwizitwara ndayabaha. Iki gicucu uba witonze, uba witonze kuko afite phone man. Iri aho. Abone se iragikura witonze. Ah, ntabwo Kwambura biravuna we. Rekura man, uzi amafaranga, uzi amafaranga. Uramo. Phone yanjye. Uzi Sha mwana. Gitunga gaceza man, basura kano gafone kagura 20 ku yanjye, ku yanjye haracyaburaho 20. Itonde yigegera buyireke. Mve murekura biki? Dore oya. Ndekeye phone. Wari waba ahubwo n'ishati tutarayi. Mwana Kuramo n'inkweto. Wari waba n'ishati. Ese Ntabwo wumva man. Mwakire nabi mwana. Gira vuba. Ahubwo kuramo. Kuramo. Mwakire mujyane mwana. Ntabwo ari ibi gusa, ahubwo n'ishati. Oya nta ishati sha. Ngo iki? Ishati yanjye mwa. Ako sha urata.